Mba natwite se? Ahubwo se tuno turineti ntugutize urebe ukuntu Ubwo bro, uvuye he n'amataratara adafite agaciro? Mba mvuye kureba icyanasiye. Bakuru bacu nibava muri Amerika nzabibabwira. Batugura inka ngo tujye tunywa amata bitatugoye, none rero ibintu birirwamo. Nibaza nzabibabwira. Apu, ujye uvana ibyo aho ngaho. Si ubwo bro, ubona utazasara? Nese niba nikundiye umwana nkajya kumureba, ibyo ngibyo bivuze ko nzasara? Nese uwo mwana araturuta? Kareka, nese wowe muri bashiki banjye, sibyo? Noneho uwo mwana n'uwo nzatakaza mu mago tukabana. Gusa dushinzwe kwahirira inka. Atu, ibyo ngibyo se urabibwira? Ahubwo ijyana. Reka nkureke. Sabine se saha? I've tried playing it cool, but when I'm looking at you, I can't ever be brave, 'cause you make my heart break. Aba njyana umwana kanyura hano kidunda harya ngo ni tafu tafu se kare kare aho kaba karebera. Uzambona mwana mujyana, ariko uzambona. Ubundi ririya zina ni iryanjye, nagakwiye kuba rye nitwa Tafu. Ntabwo ndebera akaginga gusa kaba kari kumwe n'ikiwuki. Mbega cyane, mbega cyane! Ye. Urasa umwana akakisanga ibaze yansanga ndi kurya imineke. Uretse meze bite ko ntari isanzwe nkuzi nabi? Wamaze iminsi mike. Ah, niyo mpamvu nakuzi. Wampaye namba zawe? Namba yanjye? Namba yanjye se kigurwa? Namba yawe iragurwa? Bishoboka bite? Namba iziragurwa? Iragurwa ndi yanjye. Eh, nakubira agatoka dantawe mike. Kava se nyine. Eh, buriya rero ntihagire umudugudu w'inaha Ushaka birandeba. Ushaka amakuru ya karitsiye yose igihe wajya ubaza. Kuba uri mudugudu ntabwo bindeba njye. Bishoboka gute se? Ntabwo bindeba nyine. Ibikizi naha utangiye gusuzugura mudugudu. Mudugudu? Yewe, ujya nkundana na mudugudu. Nta kibazo, mwese site wampaye nomero zawe. 072. 072. 34. 34. Amafaranga se hawe kuki ufite ibibazo? Reka sinatora. Ni menshi dore, ntukagire ikibazo. Ntayo ufite? Gihe amafaranga munyafitiye. Ntayo, sinatora. Inoti zijya kuri banki wantu ugiye nawe ugenda neza. Wapaye, sinatora, ni make wanjye. Mbese sisite ubwo se ugenda se? Reka. Abandi Knock me out of the sky. You're my kryptonite. You keep making me weak. Yeah, frozen and can't breathe. Something's gotta give now. 'Cause I'm dying. Eh, yo G, kiri gute man? Sha, nta kigenda mwana. Uzi ibintu bimbayeho? Nari nibereye ari hirya ndimo ndibira akantu ko kumva, none ndangije ihita mbona umwana. Mubonye kwihangana birananira, ihita njya ihita mwegera. Ndangije mwaka namba. Mwatse namba, arambwira ngo namba ziragurira. None ndangije niraririye, nari mfite ibiceri bibiri bya senkani, ndetse nkuramo ndabimuhereza. Ako kanya nkimara kubimuha, uzi ibintu yankoreye? Yankubise urushyi, na n'ubu ndacyumva umusaya unyeganyega kubera urwo rushyi yankubise. Ya man, naho ngaho waguze nuzi. Umuha 100. Ubundi umwana umuha nkaya ngaya man, ngo niho aguha namba. Gasha mwebwe mba muri aba bosi, ye nari nagendanye make mwana. Mbese mwana, kwe nakubwiye ibyanjye, akubwira ibimbayeho, wowe nka duhuye wihuta urimo uragenda. Ahubwo man, tugende tube dutinze ingange hariya. Nze ngutera story yawe ngiye man. Aho ugiye birari ibyadaye, nawe ujya nkunda ibiseri bwake. Byatanze man, ntukari nuzi. Wogera nkamera nka mukanyiza ibimbayeho mwana. Ave man, ngiye kureba umutipe arahirya. Kiriya man ni umusista mwiza man, utazakina. Icyo cyana se? Ave, ceceka, byihorere nabyisi. Nanjye nuko kinkuru cyari cyiza koko. Mani icyo cyana ndakugoboje bidatsinze. Aho ngoboza mwese mwana kuko nabonye ufite amafaranga ugiye kuyanywera ye ngo nkome. Uzi ko turi icumi. Tuza mani. Ntuza ariko mwana ngiye nkunda kugira n'imyako. Hari ikindi gihe nari nibiriye ahantu. Nari nifite umwumbati ndi kwirira. Ngiye kubona mbona agahungu kanyuzeho. Kameze gute se? Ako gahungu kari kifunze. Kambaye imyenda, kambaye rinete. Ubwo se ngo izina ngo bakita? Marius. Barya ngo bakita ndira. Ngo bakita ta. Eka. Ako kangu kandi ngo bitewe n'umwana bari kumwe. Igihe si uku kubeshya ni ukuri. Njye nagize ishyari. Nagize ishyari yumva aragenda uburinete nkabukambura nkabujugunya. Asi biko. Nanone nyine uba ugomba gupoha nyine ukana. Ako sibyo ko nyine abana bakunda kugoma. Ibyo tuza nyine bajya bagukoma birangiye. Iyo mbivuze nibuka rwarushye. Ako bya oya none reka nkubwire. Ujya ku gahungu none ugiye nzakifatira. Nimara kugafata nkakome kugira ngo kamutinye. Nikagutanga kugukoma. Oya ntabwo uzabyemera. Ni ukuvuga ngo ugiye reka nkubwire. Ako kana ningafata igihe nako kazicuza impamvu kahuye n'uwo mukobwa. Yunywa amazi mani kanjye njye kwirebera icyo cyana. Nzagenda urebe icyo cyana uzaba mwana. I've tried playing it cool, but when I'm looking at you. Okay, reka ngende nyavome ariko ewana nta kintu ari buze na kimwe amubwira nanjye nayo namuha. Ibyo kandi bizatuma nkura. Sheri, salamu. Neze. Ko nari nzi ko ugiye kuvoma. Ngiye kuvoma nyine mukuru wanjye yankambaye. Yambwiye ngo nta kintu na kimwe nakora nawe kuzana amazi. Ibyo kugusura mu rugo tubirimo naguteguriye ahantu heza, Sheri heza cyane. Ahubwo shaka umunsi nzagusohokanira. Ejo ni heza pe. Nzahakunda. Byatari. Uzakunda kuhakunda gusa se ahubwo uzashyiramo n'ibirenze. Nje kuvoma. Nta Sheri nta kibazo ubwo turi kumwe. Ubu ko murumuna wanjye agiye kunanira koko. Ese ko yagiye kuvoma ubu ngubu araza. Ariko nungutse igitekerezo. Uwajya kureba riri ni inshuti yiwe yazamufasha. Reka ngende. Kajye nitegure maze njye kumureba. Murumuna wanjye namukundaga pe akaranza arananiye. Oya ibyo guhindura imyenda ndivuriye. Nze negekeho maze ubundi njye kureba riri maze ubundi ndebe ko azamugira inama maze agahindura. Murumuna wanjye arambabaje. Jane njyewe namukundaga cyane. Ubu ngubu ngiye kureba riri tujye inama maze ubundi twese tuzamufatanye yenda yazahinduka. Ese ubu mukuru wanjye araza aryarira? Ubu se n'ubuno ngiye gushyiraho koko buri bushye. Kuko arazana amazi ryari ngo tubiteke turebe uko byashya. Ariko ndakeka ubu ngubu bitari bushye kuko ni nijoro. Kino kijerekani. Sabi warangije? Narangije ahubwo bishyire. Werere. Oui. Sayambi rwose. Umeze neza. Sha meze neza. Amakuru yanyu. Meza. Sha wabaye igikuru. Ubu narakurushije. Cyane. Ndugumana. Kajye kukuzanira agate wumva amakuru meza. Siko batinze guteka ubu ngubu birashya. None tube twicaye hamwe. Sha hano naherukaga kera pe. Ntabwo ubizi. Ariko mani riri. Suri inshuti ya murumuna wanjye? Yego. Murumuna wanjye arananiye neza neza, nawe arambara ubupantaro bwacitse ibiti byose, naramubwiye ngo reka kubyambara ariko yarananiye. Nk'ubu ngubu yagiye kuvoma ariko yagiye saa 4 tugeze saa 8. Ni ukuri Jane arananiye, njyewe nawe icyo nakora. Mana, burya nabonaga ari inshuti yanjye, sinzi ko ariyo myitwarire afite. Sha nuko nyine nuko nguko ibyanjye bimeze. Ahubwo se riri uzi ikintu nagira ngo ngusabe? Nyine kubera ko nzi yuko muri inshuti, nagira ngo uzamungirire inama kuko njyewe yarananiye. Burya abavandimwe barasuzugurana. Yego mana, se burya Jane nuko ameze. Ndaza kumwegera mugire inama, ubwo se njye aranyumva? Sha warakumva pe. Nyine ndaza kumwegera mugire inama nabyemera, gusa imico ntabwo ari myiza. Sha riri ndabona bwije, reka nawe njye kureba yuko yavuye kuvoma maze undi ndebe ibindi twakora. Yewe reka nanjye nkwigizaho imbere. Ngaho bayi. Sabine.